Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringabo abahe umugisha, abarinde. Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringabo, Uwiteka Umwami Nyiribihe abahe umugisha, abamurikishirize mu maso ye, abagirire neza. Uwiteka Uhoraho Umwami Nyiringoma, ise w'ibifite imyuka byose, abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Bavandimwe, muri ya nzira yacu yo kwimenya, muri ya nzira y'isanzure, muri ya nzira y'Uhoraho, tugiye kurebera hamwe ibintu byakomeje kuvugwa cyane, ibyitwa igiti cyabaga mu busitani cyangwa mu ngobyi ya Edeni, igiti cyamenyeshaga icyiza n'ikibi. Hanyuma kandi tuzarebera hamwe n'iby'igiti cyabaga hagati muri iyo ngobyi, igiti cy'ubugingo. Icyo giti nicyo cyonyine kivugwa cyari hagati mu ngobyi y'ubusitani bwa Edeni. Ku ruhande hakaba ikindi cyamenyeshaga icyiza n'ikibi. Kugira ngo tubyumve neza, birakwiye ko twareba cyangwa twatangirira mu kureba ibintu birindwi bibi cyangwa ibyaha birindwi by'ibanze by'ifatizo. Ahangaha nitumara kubireba, turi buze kureba igiti kimenyesha icyiza n'ikibi icyo ari cyo. Turaza kureba n'igiti kimenyesha n'igiti cy'ubugingo. Turabireba muri bwa buryo bwa ya myigishirize n'imyemerere ifunganye, ariko tubirebe no mu buryo bwo mu mwuka. Hanyuma aho ngaho wowe ubwawe ku giti cyawe ni wowe ufite uburenganzira bwo guhitamo icyo ubona gikwiriye, ndetse ushatse ntiwanahitamo na kimwe. It's up to you. Ni gahunda yawe, ni wowe biriho, nta kibazo kiriho mu isanzure. Mu minsi iri buze nanone tuzareba ibyiza birindwi bitandukanye n'ibibi birindwi, ndetse nidushoboka turanabireba n'uyu munsi. Ariko inyigisho y'uyu munsi iratuma turushaho kwimenya mu nzira y'ibivugwa nk'ibyaha n'ibibi, mu nzira y'ibivugwa nk'ibikocamye n'ibyiza. Ariko turimo turagana ahantu heza cyane, aho tuzabona yuko ibyinshi twibwira bigarukira hano kuri dimensiyo y'ubuzima turimo, mu miterere y'isanzure turimo hano hasi ku isi, bitandukanye no mu isanzure hejuru. Ibyinshi twibwira bigarukira hano. Ndabasuje rero bana b'Uhoraho, ndabasuje namwe bana b'umubi. Uwiteka abahe umugisha, ababarira ibyaha byanyu kandi abahumure mubone. Bana b'Uhoraho,
Uwiteka abarinde imitego y'abana b'umubi kandi abahe umugisha mu nzira zanyu zose. Rero hari icyo bita les 7 péchés capitaux. Tugiye kureba urutonde rw'ibyo byaha birindwi by'ibanze. Ubwo tugiye muri catholicisme cyangwa muri gatolika. Turareba urutonde rwabyo n'ibisobanuro byabyo, uburyo umuntu yabifata, hama turebe n'uburyo bwo mu mwuka icyo bisobanura. Ibi byaha birindwi bivugwa cyangwa se n'ibibirengaho, ubwa mbere mu mateka bijya kuvugwa byavuzwe n'uwitwa Évrage le Pontique. Évrage le Pontique yari umupadiri cyangwa se yari wihaye Imana, yari umumwane, sinzi uko namwita mu Kinyarwanda, ariko yari umuntu wihaye inzira y'ijuru, wabagaho mu kwifata gukomeye cyane cyane mu kinyejana cya 4 inyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Mu gitabo cye cyitwa Antiletikos, Évrage yanditse ibyaha ndetse n'ibitekerezo 8 bitajya biva mu muntu mu buryo bworoshye, bijyamo bikizingiramo, bikirozongamo. Ibyo bikaba bikomeye kubitegeka kandi bikatubuza gusubira mu nzira idusubiza kwa Data uhoraho. Ukurikije ibyo yavugaga, avuga yuko imitekerereze y'umuntu ishobora kuba indwara mu buryo bwo mu mwuka. Hanyuma rero yavugaga icyo bita activité automatique du mental, imikorere yijyana y'imitekerereze yiyobora, ishobora kuba indwara mbi cyane mu buryo bwo mu mwuka. Akavuga ati ni byiza yuko umuntu yagerageza kuyegeranya iyo mitekerereze yijyana kandi akanayitsinda. Uyu mugabo Évrage yafataga ubugingo akabugabanyamo ibice bitatu. Yavugaga ko hari igice kimwe cyitwa intellect, nacyita igice cy'imitekerereze y'ubwenge, ariko akaba ari igice kizima. Hakaba icyo bita la partie concupiscible, iki ni igice kibi kibamo icyitwa désir de possession et de jouissance, ni ukuvuga irari ryo kwirekezaho byose no kubyishimishamo. Hakabaho n'icyo bita la partie irascible. Ibi ni ibyiyumviro biva mu byo washatse kugeraho bikanga, bigatuma uhora ushaka ibintu. Buriya abantu bose mujya mubona uhana akanga kumva, ukagera gute ukabona araperesevera mu kintu runaka ntajya no kucyumva, aba afite ibintu byinshi yashatse kugeraho bimufunganiyemo, noneho bigatuma ahora ari umuntu irascible. Ntumubwira ngo yumve, ntuhagira gute, umubwira ikintu aho ukimubwiriye niho yongera kucyicira. Wa muntu ugira rero ya partie indi ya concupiscible, ni wa muntu uhora ashaka kwiyerekezaho ibintu byose kandi akishimisha muri bya bintu nuko. Hakabamo n'iyitwa intellect, ituma umuntu atekereza neza kandi mu buryo bw'ubwenge. Ihame rya Évrage ryaje gufatwa nanone n'uwitwa Jean Cassien, nawe akaba yari wihaye Imana, wavuga mu hano mu cyaro. Hanyuma nyuma y'abangaba babiri ryaje gufatwa n'umupapa witwa Gregory wa mbere. Uyu nguyu yatowe mu mwaka wa 590. Hanyuma uko tubibona Évrage we yari yashyizeho ibyaha bikomeye 8, we nibyo yavugaga.
hanyuma uyu mupapa Gregori we aje ashyiraho 7. Gregori wa mbere we yaje ashyiraho 7. hanyuma mu kinyejana cya 13 mutagatifu Thomas wa Aquin, Saint Thomas d'Aquin, uyu yabayeho mu 1225, ava mu mubiri mu 1274 aritahira. We yaravuze yashyizeho icyo nakwita nomenclature y'ibyaha cyangwa se y'ibicumuro 7 bikomeye mu cyo bita la somme théologique, aho muri prima secondaire question 84 icyambere gikurikiranwa ikibazo cya 84 yatumye iyi nyigisho ye imenyekana cyane kandi igihe kirekire. Icyitwa contre réforme yabayeho muri catholicisme, yarabikoresheje mu buryo bukomeye cyane. Ariko dukurikije ibyo Thomas d'Aquin yavuze, ibyaha 7 by'ifatizo cyangwa se ibicumuro 7 by'ifatizo nk'uko babyita ni ibi, kuko ngewe ntandukanya icyaha, igicumuro no gukiranirwa. Ibyo nibyo tuzareba kandi twigeze kubyigaho kera mu minsi ishize, ni mu mwaka ushize ngira ngo. Icyambere avugamo orgueil, ubwibone, avarice, ubugugu, la luxure, sinzi uko ndi buyite, ari nk'ubusambanyi, envie, irari, gourmandise, ubusambo, la colère, umujinya, la paresse, ubunebwe. Ibi bintu uko ari 7 biratuzengurutse mu buzima bwa buri munsi, ndetse mu byo dukora byose usanga byiganjemo. Reka tubirebe twitonze. Icyaha cyitwa capital, cyangwa icyaha cyitwa ko ari icyaha cy'ifatizo gifatika, kiri hejuru cyane, bafatiye donc par référence kuri tete nicyo bita mu kilatini capital. Iyo mpamvu bavuga mu gifaransa ngo il a été décapité, bamuciye umutwe. Ibi ni ibyaha bita tete de liste, biri hejuru ku mutwe w'ibindi. Ibi ni ibyaha bishobora gukurura ibindi, bigatera ibikorwa bibi cyane nk'ibyo kwica, n'ubusambanyi n'ibindi. Ibi byaha 7 ni ibyaha bimeze nk'ingese imunga, kandi bishobora kuba mu bantu bose, ariko tuba dukwiye kubitegeka no kubigabanya. Ubundi burya icyaha kiva mu bushake bw'icyiza ariko cy'akanya gato, ikintu cyiza ariko cy'umwanya muto, niho icyaha kiva. Naho icyiza cyo kiva mu bushake bw'icyiza kiramba, icyo bita tubyiga twaravuga ngo le péché vient du désir du bien passager, alors que la vertu vient du désir du bien immuable. Icyaha kiva mu bushake n'irari ry'icyiza cy'uwo mwanya kirangira. Niyo mpamvu icyo ugiye gukora cyose jya ureba, ese iki nkoze ni icy'aka kanya? Niba ari icy'aka kanya nticyaba ari kibi, si kizabaho kigahita kikarangira. Ariko icyiza cyo burya cyo kiza ari ikintu cyiza kandi kitazasimburwa, kitazashiguka, kitazavanwa aho ngaho, kizahora kiraho. Niyo mpamvu ubona iyo umuntu akoze ikintu cyiza cyerekeza ku bantu benshi, kiraramba kikamara igihe kinini kivugwa. Ariko cya cyiza cy'akanya gatoya kikwerekeyeho urumwe, kiba ari rupeshe, ni icyaha, kuko ni icy'ako kanya gusa.
ahangaha rero niho ibintu by'ibyaha byose burya usanga biva mu kibi no mu bintu byose guta umurongo. Iyo ibintu byataye umurongo nta nubwo wabona uko bishyira ku murongo cyangwa wabishyira ku rutonde. Ariko njye nabonye ndetse n'abantu benshi mu nzira y'umwuka bemeza yuko ikintu kimwe gusa kibirusha byose imbaraga mu bubi ni ikihe? Ubwibone. Ikintu cyitwa ubwibone ni umwami w'ibibi byose. Ubwibone, kwishyira hejuru. Burya mu bwibone niho usanga umuntu yibwira ko arusha abantu bose ubwenge, akaza akakujya imbere akakubwira ibintu ubona uko abyumva, arabikwinjizamo bikwinjiremo kuko nuko akabona umuntu akakugira ikigoryi umureba, ukaceceka ukamwihorera ukamureba agakomeza. Kubera iki? Ubwibone bwaramurenze muri we, ntabwo ashobora kumva ko n'ibyo akora bigaragara ko bidakwiye. Aha niho tujya tugwa abavandimwe, ubwibone butugusha ahantu habi cyane, habi hakomeye. Reka turebe urutonde rw'ibi bintu bw'ibi byaha uko ari 7 tunabisobanure. Orgueil ni bwa bwibone, ubwirasi, kwishyira hejuru. L'orgueil ni ingeso mbi, ni icyaha cyo kwiyerekezaho ibyiza ukivuga uko utari, kandi ibyo byiza bikaba bituruka nko kubiteka. Kumva yuko urugero ahangaha muhamenye bavandimwe, ahangaha niho ujya kumva umuntu amaze iminsi 3 asenga akakubwira ngo jyewe ngo twe turabera. Yesu Kristo asenga yaravuze ngo wera n'umwe wenyine, ariko ahangaha ukumva ntabwo ni iteraniro ry'abera. Kandi barimo baraburana amafaranga barya, baraburana abagore bazambura amajipo, baraburana abagabo batwara mu mikandara n'ibyo. Simvuze igiye no kuri abo ngabo gusa. Aha ni hahandi umuntu ashinga itorero, yamara kurishinga akibona nk'Imana muri iryo torero. Aha niho basambana bitwaje cyangwa bakiba abantu amafaranga bitwaje itorero. Uwiteka wabivuze. Icyo nicyo bita orgueil, icyo nicyo kigiza aya madini yose ariho. Niyo mpamvu mubona abamo ubwicanyi, niyo mpamvu mubona abamo ubusambanyi, abamo kwiba abantu amafaranga no kuyatwara, nta handi biva no mu bwibone. Idini rizava kuhoraho rizaza ritanga amafaranga rifasha n'abantu, ariko ntabwo rizigera ryaka umuntu ifaranga, rizatwara umugabo w'abandi cyangwa umugore w'abandi. Ahangaha orgueil niyo Saint Thomas d'Aquin avuga, ayita le désir de sa propre prééminence, sa propre prééminence, ubwo ngo wowe kumva uri hejuru y'ibintu byose. Aha niho hava n'agasuzuguro ko gusuzugura uhoraho, ndetse nicyo avuga ntucyumve. Iyi ngeso ituruka ku bintu bibiri, ku kintu cyitwa ego, inarijye, no ku kintu cyitwa ignorance, ubujiji bupakiye nk'uko wafata umufuka w'ijana ugashyiramo tone. Ahangaha niho ubona yuko ubwibone ari ikintu bita decentrage, ikintu centre, ni ikintu gihagaze ahantu hamwe gifite imizi. Ikintu rero cyaguye muri decentrage ni ikintu cyarandutse. Ahangaha niho umuntu atemera amategeko y'isanzure. Ahangaha niho twibuka imyitwarire y'ababandi bajya batubwira bitwa Adamu na Eva, barya urubuto
rumenyesha icyiza n'ikibi. Iyi ngeso mbi, iki cyaha kibi wagifatanya n'ikindi cyitwa avarice turi bukirebe ukwacyo, ubugugu. Izi ngizi uko ari ebyiri, izi nzira z'iki cyaha njye nzita n'inzira mbi, inzira y'ubwibone n'inzira y'ubugugu. Izi nzira uko ari ebyiri nizo ziturukaho ibindi byose bibi. Turebye ibisobanuro mu buryo busanzwe, mu kilatini orge yitwa superbia. Imiterere yacyo icyo cyaha nicyo bita concupiscible. Sinzi niba mwibuka ko ikintu concupiscible icyo bivuga. Ndagira ngo mbabwire yuko ikintu cyose aho kiva kikagera gituma wibona, agatoya kose ukoze ukabara mu buryo bukomeye cyane kandi ari kabi. Iyi superbia rero ni ugutomba, ni ukugwa muri ndaro superbe, kujya hariya ukumva uruzuye, ukumva bose bakureberaho. Iki ngiki kiragutwara, niyo natire yacyo, niyo mimerere yacyo. Sinonime yacyo ni vaingloire, ni ubutwari budafashije, na apostasie, guhakana ukwemera, na ambition, ibyo werekezaho mu bushake bwawe ushaka kugeraho. Ahangaha hakurya yabyo hari icyiza. Icyo cyiza ni ikihe? Ni ukwemera, la foi, nicyo bita la charité. Ese charité ni iki? Charité ni urukundo ugirira uhoraho ukarugirira n'abandi. Hanyuma hakazaho n'ikindi nanone cyitwa prudence, kwitonda, kwigengesera. Vertu contraire ni ukuvuga ngo ibyiza bitsinda bwa bwibone na avarice ni foi, charité, donc amour pour Dieu et pour les autres, na prudence bitsindisha ukwemera, urukundo rw'Imana n'abantu, ndetse no kwigengesera. Iya kabiri nitwa avarice, ubugugu, kugugumiriza. Avarice ibamo ubugugu bubamo ikintu cyitwa cupidité, kwiba no kuhisha mu kwaha ugashyiramo fereya mu gafunga. Ahangaha ni ukwizirika ku mafaranga no ku mitungo, ukagenda ukarundanya ibintu hariya ukibuka ugahora witwara ibintu, imitungo. Nuko nguko umwana asigara iwabo ari umwe, ugasanga nyirasenge aramuroze, amuhinduye ikijibwe kugira ngo agume muri ibyo bintu, ntabone ko azabisiga, aranakecuye, cyangwa se wabo cyangwa nyirarume cyangwa iki. Umuntu akaba akapare, agatwarwa n'ibintu burundu. Uyu mugabo Saint Thomas d'Aquin avuga yuko avarice ari irari rirengeje kamere ry'ubutunzi, gushakisha mu buryo burengeje kamere ibintu bishira, imitungo ishira kandi ivuye mu nzira mbi. Ubugugu butandukanye n'ingeso nziza yitwa liberalité, kubohoka ku bintu. Uyu Thomas d'Aquin avuga yuko ubugugu ari umuzi ufatika w'ibindi bintu byose bibi by'ibyaha bibaho, ariko ntabwo ishobora kwihuza nanone na gourmandise n'ubusambo. Biratandukanye. Gusa muri psychologie avarice ni perversion de l'instinct de conservation. Ubugugu ni kwa kundi imimerere yawe bya mubiri kandi ndengera mubiri ikujyana mu kugugumiriza,
hanyuma ugasigara wirundaho amafaranga n'ibintu ugira ngo ntuzabivamo cyangwa bikuveho. Mu kilatini avarice cyangwa ubwo bwugu babwita avarisia cyangwa avaritia. Natire yayo ni concupiscible, nabuze uko mbisobanura mu kinyarwanda ariko tuzabireba mu gitabo nzandika, nzabishyiramo kuko nzabyitondera. Synonyme yayo nyine icyo bisobanura kindi ni cupidité, vérité contraire, ibyiza bitandukanye nayo ni liberalité, justice, charité, kuvuga kubohoka ku bintu, ubutabera n'urukundo rw'uhoraho n'abantu. Hakaza iya gatatu yitwa la luxure. Luxure ni iki? Luxure ni ugushakisha ibyishimo biva mu mibonano no kubyishimira cyane. Mu buryo butandukanye n'ubwibone ndetse no kuguhumiriza. Iki ngiki cyo nacyita ubwomanzi. Iki ni ikintu umuntu agira kikagaragara, mu gihe ubwibone umuntu ashobora kubugira ntububone akabuguhisha, ubugugu umuntu ashobora kubugira akabuguhisha, ariko iki ngiki cyo cya gatatu, iki cya luxure, ubu guhora ushaka ibyishimo bivuye mu mibonano ni ikintu kigaragarira buri wese, kuko cyo umuntu akigiramo ibikorwa bifatika bigaragara akagaragara. Thomas d'Aquin avuga yuko ari icyaha kibi kurusha ibindi. Iyi luxure nanone kandi ni ibyishimo umuntu agira byo gufata undi akamugira iwe, nkaho akamugira igikoresho cye azajya afata agasambanya, akarongora, akajya gute nk'igikoresho cye igihe ashakiye, ntari burebe ati uyu mugore arananiwe, uyu mugore ararwaye, no, uruwanjye jya hariya, hindukira ngira ibi n'ibi, ibintu byiza. Donc umuntu aba yarafashwe mu mutwe, abarwaye mu buryo bwo mu mwuka, abarwaye mu buryo bukomeye cyane. Ahangaha niho uwo nguwo afata mugenzi we akamukoresha nk'igikoresho akoresha mu kwishimisha mu buryo bwose, nta rukundo, ntaki, no, n'uwanjye naze ndakora ibi n'ibi igihe nshakiye mu buryo nshatse ubwo ari bwo bwose, nuriya n'uwanjye, nuriya nuko, buri wese akaba igikoresho ukoresha muke muri iyo nzira. Izina ry'ikilatini ni luxuria cyangwa fornicatio. Fornicatio ibyo bivamo inshinga fornique, ubusambanyi. Nature yabyo ni concupiscible, synonyme ni debauche, uburara, ubwomanzi. Icyiza gitandukanye nabyo ni chasteté, ubumanzi. Ubwomanzi butandukanye n'ubumanzi. Ubumanzi ni ukwifata, na temperance ni ukwigenga, ni ukugenga irari ryawe ukaritegeka, kwiyima ibyo bakagombye kwiha, kwifata. Temperance ni ikintu cyiza cyane. Iya kane ni envie, irari. Iyi envie muri liste ya Evrage, muri bya bindi 8 ntabwo irimo, we ntabwo yari yayivuze, ariko iyi ngiyi yashyizwemo na wa mupapa wa mbere witwa Gregory wa mbere nababwije. Iyi envie cyangwa se iri rari ni sentiment négatif, ni ibyumviro bibi wumva muri cya gihe uba wumva ushaka gutunga ikintu umuntu atunze, cyangwa se ukumva hari karite kanaka afite
ushaka kuba wagira, kuba hari imimerere runaka kanaka arimo wumva wagira iyawe, kumva wareba iburyo ugashikuza, ukareba ibumoso ugashikuza, ukareba imbere ugashikanuza, ukareba inyuma ukarandura, ukareba hejuru ugahanantura, ukareba hasi ukarandura. Ni ubushake umuntu agira bwo kwiyerekezaho ibintu byose akabigira ibye akoresheje ibibaho byose, haba kwica, haba kuruga, haba kuvugisha amagambo, haba umunwa muremure w'imvuzarusaku n'imvuzarusamu, haba ubugambanyi, haba n'ikindi. Iri rari rituma umuntu ahorana ubugome n'umujinya mwinshi cyane, bikazabyara icyitwa urwango, bikazabyara umujinya. Rwa rwango ruvamo umujinya mwinshi cyane, hakazamo icyo bita agresivite, noneho akagaba igitero, akavamo gutera, akavamo kubishyira mu bikorwa. Irari rigendana n'agahinda kadashira, no guhora wumva bikuzenguruka mu mutwe byakubujije amahoro, ukagira ishyari mu rwego rwo hejuru, ukagira ishyari rimwe rifatika, rimwe bavuze. Mu kilatini envie bayita invidia. Invidia rero umunenatire yayo ni irascible, umunabi uhoraho. Synonyme ni convoitise, gushaka biriya, gurana tristesse, agahinda, deception, guhora wumva ibintu byaranze, rancune, guhora bikijisho bariya barakapfa, bariya amertume, guhora uganya buto. Vertu contraire, ibyiza bitandukanye nabyo ni esperance, icyizere, na temperance, kwifata, force, imbaraga, na gratitude, no gushima ibyo uhawe uko bingana. Gourmandise rero hakaza icyitwa ubusambo. Iyi gourmandise nicyo bita glutonnerie, ahangaho umuntu aba yabaye nk'ingurube. Ni ubushake umuntu agira burenze kamere bwo kwiyerekezaho ibiryo byose biryoshye akabigira ibye. Aha niho umuntu ajya guhaha, akagura inyama, akagura amafi, akagura indagara, akagura ifiriti, agateka sote, agateka n'ifiriti, agateka ifi, agateka inkoko, agateka ingurube, kandi buri kanya akaba ashikanuza yerekeza mu mikaya, dore ko iba yarabaye nk'iyo ngiyo ntavuze. Ubu busambo ni defo umuntu agira igaragarira buri wese, kandi mu mikorere yayo ijya kumera nka rigizire ya yindi y'ubusambanyi mu buryo bukomeye. Ahangaha itwibutsa cya cyaha bajya bavuga ngo cy'inkomoko, kuko Adamu na Eva bagize ubusambo bakarya rwa rubuto rubujijwe. Ahangaha niho ubona yuko ubusambo buzirikanyije n'ubwibone no kutumvira. Gourmandise rero mu kilatini babwita gura, nature ni concupiscible, synonyme ni glutonnerie na goinfrerie. Bavuga ngo c'était un goinfre cyangwa se goinfre. Bon, donc kunda kwasama yashyirayo, kuba ararya kuguru kw'inkoko nako kuguru kw'ihene wenyine agakurikiza gituza, anacakasa nuko ararya inkoko wenyine akarenzaho n'imike, atafite n'imbaraga n'iki ngo uvuge ngo arya cyane kuko ari umunyembaraga, ahubwo muri we ni igisambo, n'ibyo ngibyo nta bindi. Aragera niko mufate ikirayi kimwe n'ibishyimbo bibiri nibyo mukwiye kurya mutazarwara, akandi we akarya imifuka. Nuko ibyiza bitandukanye nabyo ni cyitwa moderation, kwifata, na temperance nyine. Yego, nabyo ni nko kwifata ariko wiyima. Hakaza la colère, ukitwa umujinya.
Umujinya ni kimwe mu bintu bibi muri ibi ngibi tumaze kuvuga umuntu agira kikamuyobora bujiji, kimuyobora bujiji, kimuyobora buginga, kimuyobora bugimbahe, kimuyobora nk'ishoka idatyaye yagimbye, kiramuyobora gusa. Ahangaha umuntu nibwo avuga agakanura amaso, niho arwana, niho yica, niho atukana, niho azamo kwihorera. Umujinya iteka uva mu irari, hama bigaherekezwa n'urwango. Ahangaha mu kilatini umujinya na koleri witwa ira, natire yayo ni irascible, umunabi mwinshi cyane. Synonyme ni hene, icyo bifatanije ni urwango. Umujinya n'urwango biragendana. Vertu contraire, icyiza bitandukanye ni ikihe? Ni temperance. Temperance ni kwa kwifata, kwitegeka mu buryo bwo kwiyima ibintu no kwirinda. Hakaza iya karindwi yitwa la paresse. La paresse ni ubunebwe. Ubundi kera bayitaga asedi, ni uburyo bwo gucika intege bwajyaga bukunda kuba ku bantu bihaye Imana, byajyaga bibaho cyane. Hakazamo ubunebwe mu buryo bwo gukora ibintu, umuntu akaba yicaye ahantu hamwe asinzira cyangwa agera gute. Hakaza kuzamo icyo bita paresse morale, ubunebwe bwo mu mitekerereze. Hanyuma hakazamo no kurekura bwa buzima bwa pratique monastique, bw'imibereho umuntu ashyira mu bikorwa aba muri za monastère, yihaye iyo Mana bavuga cyangwa iki, no kwirinda byose bikamunanira, bakavuga ko yarwaye asedi cyangwa se la paresse. Ariko iyi ngiyi iba no mu bantu muri twebwe dusanzwe. Izina ryayo mu kilatini ni asedia, natire yayo ni irascible, synonyme yayo ni asedi, tristesse et ennui, cyangwa se asedi ubwo bunebwe, agahinda no kuhora wumva wabuze icyo ukora, icyo werekezaho. Bitandukanye rero n'ibyiza byitwa imbaraga z'ubugingo, force d'âme, la foi, kwemera, l'espérance no kwizera. Ibi byaha birindwi by'ifatizo ushobora kubihuza na karite zirindwi n'ibyiza birindwi byo muri Katolika, bifite isoko mu gitabo cya Bibiliya. Ibi ngibi twarabibonye mu minsi ishize. Izo veriti zirindwi zigizwe na veriti eshatu théologale, donc ziva ku Mana, de l'ordre divin, na 4 veriti cardinale, n'ibyiza bine biva ku muntu. Veriti, ibyiza bitatu théologale biva ku Mana, tubibona mu gitabo cy'Abakorinto igice cya 13 umurongo wa 13 mu Isezerano Rishya, arizo la foi, kwemera, donc kwinjira neza mu manyakuri y'ijuru, l'espérance, la foi ni ukwemera, l'espérance ni ukwizera, confiance profonde, donc icyizere kirekire cyane ugira ku Mana, kuhoraho no ku buzima buhoraho. Hakaza n'icyo bita la charité, ni amour désintéressé pour Dieu et pour les autres, ni ukuvuga urukundo rudafite izindi nyungu ugirira uhoraho iso kandi ukarugirira n'abandi. Ariko bikaba nanone n'urukundo ugirira uhoraho n'ibyo yaremye n'ibigize isanzure byose. Hanyuma bya byiza bine cardinale, 4 vertus cardinale cyangwa biva ku muntu,
nabyo biva muri cya gitabo cy'ubwenge bwa Salomo, mu gitabo cy'isezerano rya kera, arizo la prudence, kwifata biva mu gutekereza, réflexion patiente, imitekerereze irindira ikagenda yitonze, discernement no kurondora ibintu. Hakazamo la tempérance. Tempérance ni ukwifata, kwitegeka, gutegeka ibyo wishimira no kugena buri kintu uko gikwiye. Hakazamo la force, imbaraga, ubutwari, imbaraga z'imitekerereze n'iz'ubugingo, kwirinda ibyaha no kwirinda ubwoba bwinshi. Hakazamo n'ubutabera mu buryo bw'imitekerereze no kurenganura abantu no gushyira ibintu mu buryo uko bikwiye. Izo rero les quatre vertus cardinales, c'est la prudence, la tempérance, la force et la justice. Ngayo nguko mbivuze vuba nirukanka ncaho nirukanka. Muri tradition spirituelle cyangwa mu yindi mirage no mu murage wo mu buryo bwo mu mwuka ariko mu buryo butandukanye, muri Buddhisme habamo icyo bita les trois poisons, uburozi butatu, ariko ntabwo buhuye na bya byaha birindwi twavuze, ahubwo ni imizi y'ibibi itera umubabaro. Iyo mizi itatu ni iyihe? Iyo ubwo burozi butatu ni ubuhe? Ni ignorance, ubujiji. Ubujiji ni mukiguzi w'irari, ni mukiguzi w'ubushake bubi. Ubujiji ni ukutamenya isanzure mu buryo bwabyo, cyo bita vacuité, gusingira isanzure ukaryiyumvamo, gusenya wowe w'inarijye, ukaba mu kintu bita interdépendance, impermanence, kuhaba nk'udahari. Nibyo bituma ubasha gutegeka, kudategekwa n'ibintu ngo bikugenge. Ya mbere ni ignorance, ubujiji. Ya kabiri c'est la soif, inyota. Ahangaha ni irari ry'ibintu, ni ubushake, ni ukwizirikaho ibintu. Ibyo byose ni ibintu bitera umubabaro. Hakaza n'icyo bita aversion. Ahangaha nicyo bita urwango ugirira undi n'umujinya umugirira. Muri franc-maçonnerie nabo bafite ibyo bita trois mauvais compagnons, inshuti eshatu mbi, ariyo bita ignorance, ubujiji, fanatisme, kogeza, nicyo bita ambition, gushaka kugera ku bintu mu buryo burengeje kamere. Ngayo nguko ahangaha turebye mu buryo buciye hirya no hino ibingibi ibyaha birindwi by'ifatizo cyangwa se les sept péchés capitaux, ariko ubu ngubu mu by'ukuri aho turerekeza ku giti kimenyesha icyiza n'ikibi. Twakivaho tugatera intambwe twerekeza ku giti cyari hagati mu ngobyi ya Edeni, igiti cy'ubugingo. Bavandimwe rero, iki kiganiro nyigarukirije ahangaha kugira ngo ikindi nacyo muze kucyumva ari kimwe ukwacyo mu mbumbe yacyo, mu bumwe bwacyo. Ibindi uhoraho abayobore, njye ndi isahani, ntanze ibyo mfite, uwo bibihira unyihanganire, uwo biryohera uhoraho ashimwe. We wenyine, nanjye ncishwe bugufi imbere ye. Uhoraho abaho umugisha, abarinde.